Haleluya, haleluya, Imana ishimwe. Ndagusuhuje nkwifurije amahoro y'Imana. Iyi ni by'uko urabagirane umucyo wawe uje. Turi ku cyumweru itariki ni 19, kwezi ni ukwa 4, umwaka ni 2026. By'uko urabagirane kuko umucyo wawe uje, kandi ubwiza bw'Uwiteka bukaba bukurasiye. Ndagira ngo nkubwire, Imana ni nini, ni ngari. Ifate nk'Imana nini, ifate nk'Imana yihagije, ifate ko ari Imana itananirwa kandi ari Imana idatsindwa. Ni Imana yo kwiringirwa, ni Imana y'ibihe inyuranye ibihe, ni Imana ijya ibamba amahema igaca inzira ahatari hari inzira, ikarema uburyo ahatari hari uburyo, kuko ni Imana ishobora byose kandi ikiranuka muri byose. Uyu munsi Imana igiranye isezerano nawe. Isezerano Imana igiranye nawe ni ntakuka, ni isezerano ry'ubutsinzi, kandi ni isezerano ryo gutabarwa, ni isezerano ry'umugisha, ni isezerano ry'amahoro. Imana ishimwe. Umunsi turasoma ijambo ry'Imana riri mu gitabo cya Daniyeli, ibice byaho ni 10, turaheraho no ku murongo wa 11. Randitse ngo, arambwira ati, yewe Daniyeli mugabo ukundwa cyane, umva amagambo ngiye kukubwira, haguruka weme, kuko uyu munsi ngutumweho. Amaze kumbwira iryo jambo ndahaguruka, mpagarara ntengurwa. Ahera ko arambwira ati, witinya Daniyeli, kuko uhereye ku munsi watangiriyeho gushishikarira gusobanukirwa no kwicisha bugufi imbere y'Imana yawe, amagambo yawe yarumviswe kandi niyanzanye. Imana y'amahoro ishimwe. Rambwira ati, yewe Daniyeli, yewe unkurikiye, yewe wa mumama we, yewe wa mukobwa we, yewe unkurikiye we, yewe unkurikiye, witinya. Imana itugirire neza. Haravuga ngo, yewe Daniyeli mugabo ukundwa cyane. Imana y'amahoro ishimwe. Mugabo ukundwa cyane, umva amagambo ngiye kukubwira. Haleluya. Umva amagambo ngiye kukubwira. Imana ishimwe cyane. Umva amagambo ngiye kukubwira uyu munsi. Umva amagambo Uwiteka agiye kukubwira. Umva amagambo Uwiteka agiye kuvugana nawe. Umva amagambo. Yewe mama, umva amagambo Uwiteka agiye kukubwira. Yewe wa musore we, umva amagambo Uwiteka agiye kukubwira. Umva amagambo Uwiteka agiye kuvugana nawe. Umva amagambo Uwiteka agiye kuvugana nawe. Haguruka weme, kuko uyu munsi, haleluya, kuko uyu munsi ngutumweho. Haguruka weme, haguruka weme. Hari amagambo yarabaye menshi ku buzima bwawe, ibigeragezo byari bibaye byinshi ku buzima bwawe, intambara zari zibaye nyinshi ku buzima bwawe, hari byinshi byari bikwicaje, igisuzuguriro, ubuzima bupfuye, ubuzima bw'umubabaro, ubuzima bw'agahinda. Ariko Imana iravuze ngo haguruka, haguruka weme, haguruka weme, niko Imana ivuze. Haguruka weme mama, haguruka, haguruka weme, haguruka weme. Reka guheranwa n'ibibazo, reka guheranwa n'ibigeragezo, reka guheranwa n'agahinda. Haguruka weme, reka guheranwa n'ibyo byari biguheranye. Haguruka ngo, kuko uyu munsi ngutumweho. Imana ishimwe. Uyu munsi ngutumweho. Amaze kumbwira iryo jambo ndahaguruka, mpagarara ntengo. Ahera karambwira ati, witinya Daniyeli we, kuko uhereye ku munsi watangiriyeho gushishikarira gusobanukirwa
no kwicisha bugufi imbere y'Imana yawe. Amagambo yawe yarumviswe kandi niyanzanye. Imana ishimwe. Ndagira ngo mvugane nawe ngo amagambo yawe yarumviswe. Ndagira ngo mvugane nawe ngo gusenga kwawe kwarumviswe. Ndagira ngo mvugane nawe, hari ibimaze igihe binaniza ubuzima bwawe, hari ibimaze igihe bigutsikamira, hari ibimaze iminsi bikurondora, ariko nzanywe no kukubwira ngo amagambo yawe yarumviswe. Gusenga kwawe kwarumviswe mama, kwinginga kwawe kwarumviswe, gutaka kwawe kwarumviswe. Umva mvugane nawe. Umaze iminsi usenga ngo Imana ikurengere, umaze iminsi usenga ngo Imana igukize uburwayi, umaze iminsi usenga ngo Imana ikwishyurira amadeni, umaze iminsi usenga ngo Imana ikuburanira urubanza, umaze iminsi usenga kugira ngo uzabyare, umaze iminsi usenga ukeneye umwana, umaze iminsi usenga ukeneye umugisha, umaze iminsi usenga ukeneye igitangaza. Ariko umva ukuntu Imana ivuze, iravuze ngo gusenga kwawe kwarumviswe. Gusenga kwawe kwarumviswe. Uyu munsi niko Imana intumye kukubwira. Imana intumye kukubwira ngo gusenga kwawe kwarumviswe, kwinginga kwawe kwarumviswe. Akira ubutabazi, akira ubutabazi, akira ihumure. Wari umaze iminsi usenga ntugire ikintu ubona, ukabona amagambo y'abaguca intege, ukabona amagambo y'abagusubiza inyuma, ngo ariko ngo arangije malayika w'Imana ngo asanga Daniyeli, ngo aramubwira ngo yewe Daniyeli we mugabo ukundwa cyane. Daniyeli uyu nguyu yari yafashe igihe cyo gusenga Imana minsi 21 yiyirije ari imbere y'Imana. Ariko Bibiliya ivuga ngo igihe ukurikiranye ngo usanga Daniyeli ngo umunsi wa mbere yatangiriyeho gusenga Imana yaramusubije. Ngo ariko ngo ubwami bw'Ubumedi n'Ubuperesi, abadayimoni bakorera mu kirere, ubwami bw'abadayimoni bukorera mu kirere, ngo butangira ibisubizo bya Daniyeli. Nawe warasenze, ariko hari ubwami bw'abadayimoni bwatangiriye ibisubizo byawe, hari ubwami bw'abadayimoni bwatangiriye umugisha wawe, hari ubwami bw'abadayimoni bwatangiriye ibitangaza byawe. Ariko nzanywe no kukubwira ngo witinya, nzanywe no kukubwira ngo wimwara, nzanywe no kukubwira ngo humura. Nubwo abarozi batangiriye ibisubizo byawe, nubwo abadayimoni batangiriye ibisubizo byawe, ariko Imana imanuwe no kugutabara. Imana y'ubwayo yohereje malayika ukomeye. Barozi bitambitse umugisha wawe, barozi bitambitse ubutabazi bwawe, barozi bitambitse mariage yawe, ariko Imana y'ubwayo yumvishe gutaka kwawe, y'ubwayo irimanukiye, ibadutse mu buturo bwayo bwera, imanuwe no kugutabara. Kadusenga. Mana nziza, Mana nkuru, Imana ibeshaho, Imana ivuga bikaba, Imana itegeka bigakomera. Uri Imana yo kwiringirwa. Hirya yawe nta yindi Mana. Uko wari uri kera na n'uyu munsi niko ukiri. Uko wakoraga ibikomeye na n'uyu munsi niko ukibikora. Uko wahinduraga amateka n'uyu munsi niko ukiyahindura. Ndagushima Kristo kutameze nk'abantu, ndagushima kutareba nk'uko abantu bareba. Wabwiye Daniyeli, uramubwira ngo yewe Daniyeli we mugabo ukundwa cyane, ngo hagarara weme kuko uyu munsi gutumwe. Ndasenze nsengera umuntu wari unkurikiye Mana, reka yakire igitangaza gituruka heraho mu ijuru, reka yakire ubutabazi buturuka kuri wowe, reka yakire imbaraga, yakire guhaguruka. Umuntu wari unkurikiye yakire ihumure, umuntu wari unkurikiye yakire imbaraga, umuntu wari unkurikiye yakire ubutabazi, umuntu wari unkurikiye yakire igitangaza, umuntu wari unkurikiye umuhaguruka. Mana, reka umumara umubabaro, mumara agahinda. Uwari unkurikiye Mana, reka umucira inzira. Ni wowe ujya uca inzira aho zitari, ni wowe ujya ubasha kurema ibitari biriho bikabaho. Ndakwinginze uyu muntu wari unkurikiye, muremera ubuhamya, muremera ubuzima, muremera icyerekezo, muremera ubutsinzi, muremere Mana, muremere umukorera ibikomeye, muremere umunezero, muremere amahoro, muremere ubuzima, muremere ibyishimo, muremere imbaraga, kuko uri Imana igira neza. Reka ukora ibikomeye Kristo, kandi reka wiyerekane. Urakoze Yesu, amen.
Mana iguha umugisha wowe ugiye gusharinga iri jambo ry'Imana, reka rigere ku bantu benshi, abantu 5 basharinge rwose, ntacyo bitwaye ukibikora umugisha w'Imana ukubeho. Kora subscribe niba utarayikora, kora comment yawe na like, ibyo ngibyo ni ingenzi. Wenda Imana y'amahoro ikumpera umugisha ugubwa neza rwose, byukura bagirane kuko umucyo wawe uje, kandi ubwiza bw'Uwiteka bukaba bukurasiye. Shalom shalom.